Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike nshimira abamaze gukanda subscribe na utarayikanda uranyemerera urebe munsi iki kiganiro ahantu handitse subscribe ukandemo kugira ngo byinshi tugenda tukugezaho umunsi ku wundi ibitazajya abigenda abigucika wowe umeze neza no gukomeza ugashimira Imana kandi nawe utameze neza abiraza kugenda neza kubera Imana y'icyo usabwa no gusenga kandi wizeye nshimire buri wese ufata umwanya akaduhereza ibitekerezo muri abantu ubagaciro cyane ni byinshi tugenda tubagezaho muri sport ariko muri iminsi turi kugenda tubagezaho amakuru y'ikipe y'u Rwanda Amavubi 5-5 niba ushaka kujya umenya byinshi kuri ekipe nuko wakanda subscribe kubera ko iyi ekipe tuzayibakurikiranira guhera ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma kabisa tugiye kuba tureba iyi ekipe y'u Rwanda Amavubi yakinaga na Zimbabwe ubu tuvugana iri ku mwanya wa kangahe mu itsinda irimo ese iryo tsinda ni rya kangahe harimo ayahema ekipe byose turagenda tubireba turebe nayo ma ekipe ari kumwe na ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi si ibyo gusa turaza kuba tureba uwitwa Sahabu Hakimu n'umukinnyi waje kuba asimbuzwa Muhire Kevin ariko abafana batabyakiriye neza ese umutoza yaje kuba avuga iki kuri iyi iramparasoma y'uwitwa Hakimu asimburwa na Muhire Kevin turagenda tubireba si ibyo gusa turagenda tunareba byinshi kuri umukinnyi Hakimu Sahabu no mukinyi navuga ko ari sociable pe turaza kureba impamvu ari sociable sibyo gusa turaza kureba nibindi bigiye bitandukanye byagiye biranga uyu mukino kabiso icyo usabwa nuko twemerera ugakanda subscribe kugira ngo utazajya ukomeza kugenda ucikanwa reka dutangire ikiganiro Ekipe ya Bugesera Football Club ni ekipe yari imaze iminsi itandukanye n'umutoza wayo ubu tuvugana yamaze kuba isinyisha umutoza witwa Haringingo Francis Mbaya n'umutoza wa Jennings Bugesera ariko ari gusabwa gukura Bugesera kuri uriya mwanya iriho akayizamura mu ma ekipe meza ese Haringingo Francis azabishobora reka dutegereze tugende tureba si ibyo gusa abenshi bibazaga bati ese shampiyona y'u Rwanda ko yasubitswe kubera imikino ya ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi niramuka igarutse bazatangira ajurune ya 12 cyangwa bazatangira ajurune ya 11 muribuka ko ekipe y'igihugu Amavubi ijya muri kampu shampiyona y'u Rwanda yahagaritswe basoje umunsi wa 10 wa shampiyona byasabaga ko ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi itangira imyitozo shampiyona yarahagaze kubera ko hari ama ekipe menshi yagiye atanga abakinnyi muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ariko abenshi bakibaza bati ko shampiyona ihagaritswe yari igiye gukinwa umunsi wa 11 umunsi wa 11 ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nirangiza gukina imikino ifite Shampiyona bizagenda bite officially shampiyona izatangira nyuma y'uyu mukino u Rwanda ruzakinamo na South Africa shampiyona izaza hitikomereza ku munsi wa 11 wa shampiyona icyo cyo rwose cyamaze kuba agihabwa igisubizo kabisa ntabwo bazahita bakomeza umunsi wa 12 noneho ngo umunsi wa 11 bibe ibirarane ahubwo shampiyona izahita ikomeza umunsi wa 11 ibyo nabyo tuba tugomba kubibabwira nk'abakunzi ba Wezo TV Show kabisa so reka tunyaruke twigire ku mukino onyirizina ni ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yacakiranaga na ekipe ya Zimbabwe ni umukino waberaga Huye Stadium Icyo nabibutsa cyo nuko umukino ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yaherukaga gukinira kuri stade y'Ihuye ni umukino wayihuje na Senegal n'ubundi ama ekipe yanganyije igitego kimwe kuri kimwe urumva ko itandukaniro rihari nuko Amavubi yanganyije igitego kimwe kuri kimwe naho uyu mukino yakinaga yanganyaga ubusa ku busa rezami ni murike tuganire mube open mutange ibitekerezo ekipe y'u Rwanda kubabashije kureba umukino yakinnye mwawubonye muti abatabashije kureba se bagiye Ihuye stade yumu barebye ama highlight mwabonye ekipe y'u Rwanda gute ekipe y'u Rwanda uko gena bibonye iratanga ikizere ariko dufite ikibazo gikomeye cyane urebye ibitego byahushijwe ye baba data we urebye ibitego Amavubi yahushije Amavubi yakagombye kuba yasoje uriya mukino afite nk'ibitego bitanu pe kuko gi ndebye ibitego byahushijwe mana nyagasani we ni hamwe umufana aba yicaye akavuga ati gihari ahantu yomba ari gi mpari ne guhita ntsinda igitego reka tubanze turebe 11 babanjwemo mwiza muhari intwari fiyakiri kuri kabiri fitina ombolenga kuri gatatu imana ishimwe Emmanuel Imangwende
umutima wa Defense mutsinzi Ange n'uwitwa Manzitsieri. Hagati mu kibuga hakinishijwe uwitwa Mugisha Boneri, uwitwa Bizimana Jihad, Hakimu Sahab, mu gihe imbere abashakaga ibitego n'uwitwa Byiringiro Rag, uwitwa Nshuti Innocent na Mugisha Gilbert. Ngabo abakinnyi 11 baje kuba babanzwa kuri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kabisa. Ni ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakinnye umupira mwiza ariko finish aba finisha ntabo dufite pe, ari nayo mpamvu muza kunyemerera tukaganira kuri iyi ngingo y'aba bakinnyi babiri babataka. Turaganira ku bakinnyi babataka, ubundi mwe mutubwire mu mahitamo yanyu cyangwa se mumba mutima zanyu mutubwire muti gende umutoza nakora ibi ngibi. Ni ekipe y'u Rwanda yagerageje uburyo bushoboka rwose. Ni ekipe y'u Rwanda iminota 15 ya nyuma yakoze ibishoboka byose ishaka ibitego ariko biranga, ariko ni ekipe yakinnye umupira mwiza. Ariko se umupira mwiza utagira ibitego harya uvuze iki? Ku munota 44 uwitwa Rage yahereje uwitwa Nshuti ipase, uwitwa Nshuti Inos abura igitego pe cyabazwe. Igice cya mbere kikirangira abakinnyi babiri bahise basimbuzwa byihuse. Uwitwa Mugisha Boneri asimbuye n'uwitwa Niyonzima Olivier CF, uwitwa Byiringiro Rag asimburwa n'uwitwa Gitego Arithire. Abenshi baravuga bati byanga byakunda izi mpinduka zishobora kugira byinshi zitanga. Uwitwa Sahabu Hakimu yongeye gupasa Nshuti Innocent, Nshuti Innocent abura igitego hari ku minota 50. Zimbabwe nayo yakomeje kugenda yataka. Ni Zimbabwe ifite abakinnyi bakomeye, dore ko yari iri gukina ifite umukinnyi ukina muri Luton Town yo mu Bwongereza, ifite abakinnyi benshi bakina mu Bufaransa. Ni ekipe ikomeye pe, ariko abenshi bakavuga bati yitabiriye uriya mukino ifite umukinnyi wayo witabye Imana, ni umukinnyi ukina muri Afurika y'Epfo, banakinnye bambaye agatambaro k'umukara. Kavuga bati biranabyo bishobora kuba byakomye mu nkokore ekipe ya Zimbabwe, wenda bigatuma itaza muri mudu y'umukino, ariko ni ekipe muri rusange ikomeye. Iyi kipe ya Zimbabwe yaje no gutsinda igitego kiza kuba cyangwa bavuga ko ari oruje. Hakimu Sahabu yaje kuba asimburwa n'uwitwa Muhire Kevin ku minota 77, Nshuti Innocent asimburwa n'uwitwa Sibomana Patrick. Rika turebe kuri umunota 77, uwitwa Hakimu Sahabu agisimbuzwa, abafana bagaragaje ibimenyetso by'uko yo ramplasoma itari ikenewe. Sahabu Hakimu agisimbuzwa, umutoza yumvise ko abafana batabyishimiye, nyuma yaje kugira icyo atangaza. Yavuze ati yego nabonye ko nsimbuje uwitwa Hakimu Sahabu abafana batabyakiriye, ariko nge ibyo namusabye gukina ntabwo ari byo yanyeretse. Mu gihe ibyo namusabye gukina atari byo yanyeretse, nagombaga kumusimbuza kugira ngo nkomeze ngerageze uburyo. Ibyo ni bimwe mu byo umutoza yaje kuba atangaza nyuma y'uko abafana bagaragaje ko batishimiye iyi ramplasoma. Muragenda mutubwira ese mwe iyi ramplasoma mwayakiriye mute? Muhire Kevin nyamara nubwo abenshi bavuze bati uwitwa Sahabu Hakimu avuyemo hajyamo Muhire Kevin, Muhire Kevin nyamara yagiyemo akora impinduka. Hari icenga yakubise ryiza cyane kabisa ku ruhande rw'ibumoso, yakubise umukinnyi icenga abantu bahita bavuze induru. Byari byiza cyane. Muhire Kevin yagiyemo agerageza uburyo bwose bushoboka. Ku munota 43 uwitwa Imanishimwe Emmanuel Mangwende yasimbuye n'uwitwa Niyomugabo Claude nawe yaje kuba ahusha igitego mu minota ya nyuma, igitego cyabazwe. Yahushije igitego cyabazwe kabisa. Ni igice cya mbere cyarangiye cyongeweho iminota 4. Uwitwa Mugisha Gilbert yaje kuba ashyirwa hasi, uwitwa Muhire Kevin ahabwa kufura arayitera ariko ijya hanze. Ni ukuri kw'Imana nkurikije umukino Amavubi yakinnye, umupira arawuzi ariko nta mufinisha tugira. Habe mbega ibitego byahushijwe we. Cya. Bamwe mu bakinnyi bagiye binjiramo basimbuye twagiye tubaganiraho, Nshuti Innocent yasimbuye na Sibomana Patrick, Byiringiro Rag yasimbuye n'uwitwa Gitego Arithire, Hakimu Sahabu yasimbuye na Muhire Kevin, uwitwa Mugisha Boneri yasimbuye n'uwitwa Niyonzima Olivier CF, uwitwa Imanishimwe Emmanuel Mangwende yasimbuye n'uwitwa Niyomugabo Claude, uwitwa Baka ntabwo yagaragaye mu bakinnyi babanza mu kibuga, yewe n'abasimbura ntiyigeze agaragaramo. Hari abakinnyi benshi bagiye bagaragara bicaye hanze kabisa. So umunyemerere twite tuganira kuri ibi byagiye biranga umukino, tukagiye kugenda tubirebaho, ariko
witwa Sahabu Hakimu rwose uyu mukinnyi ni sociable pe impamvu navuga ko uyu mukinnyi ari sociable hagaragaye ifoto ari kumwe n'uwitwa imfura yacu Jarik uyu ni umunyamakuru wa BNB FM umwezi Sahabu ubona ko ari sociable ikindi kandi Sahabu Hakimu yagaragaye ari kumwe n'umufana ukomeye cyane witwa Mukanemeye Madeline uyu ni wa mukecuru ufana ikipe y'u Rwanda amavubi ping iyo ifotorekanye nyuzemo mu barebe kabisa Sahabu Hakimu kabisa humble man kabisa umugabo cyangwa se umusore uri humble kabisa umusore uri sociable umukinnyi abanyarwanda bishimiye bari kugenda bagaragaza ko uyu mu misiri imbere azakora itandukano mu ikipe y'u Rwanda amavubi pe uyu azakora itandukaniro ntabwo ndi kumutaka Sahabu Hakimu yagaragaje urwego Reka tunyarukire kuri aba bakinnyi babiri Nshuti Inosa n'uwitwa Mugisha Didier Nshuti Inosa na Mugisha Didier uri umutoza n'uwihe mukinnyi wabanza kuri attack Nshuti Inosa Mugisha Didier uri umutoza ninde wabanza kuri attack twandikire muri comment utubwire ese uri umutoza ari Manzi Thierry n'uwitwa Mitima Isaac ninde wabanza mu mutima wa defense Manzi Thierry Mitima Isaac uri umutoza ninde wabanza mu mutima wa defense muratwandikira ibitekerezo kabisa mureke tujye tuganira kabisa abenshi ngenda ambasubiza amavubi ari mu itsinda rya se cyangwa se itsinda rya gatatu ari kumwe na Zimbabwe Benin Lesotho Nigeria ndetse na Afrika yepfo ubu tuvugana ekipe y'u Rwanda ni ya mbere ni nota rimwe ya kabiri ni Zimbabwe ni nota rimwe gatatu Benin ubusa bw'amanota kane Lesotho ubusa bw'amanota gatanu Nigeria ubusa bw'amanota Afrika yepfo gatandatu ubusa bw'amanota congratulations kuri ekipe y'u Rwanda yicaye ku mwanya wa mbere kuba ekipe y'u Rwanda amavubi yicaye ku mwanya wa mbere se byo urabyakira gute alright ni ekipe y'u Rwanda ikomereje imyitozo huye stadium ni ekipe y'u Rwanda amavubi igomba gukora imyitozo kugira ngo yitegure South Africa ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 n'umukino uzabera huye stadium nyemerera ukande subscribe kugira ngo byinshi bizagenda birangwa cyangwa se bizagenda bitangazwa kuri uyu mukino nzajye ngenda ambi kugezaho gatanu kuri gatanu ikindi kandi na champion y'u Rwanda tubagezaho amakuru abagiye atandukanye niti ajitura muziki YouTube channel no Uwezo TV show twemerere ujye ubana natwe umunsi kuwundi